Ntabwo Utaza telefone ye iriho, kandi nabashije no kwa Kambanda, bambwira yuko atagezeyo, kandi n'ahandi hantu yajyaga arara na rimwe. Njyewe igihe yazanaga n'uriya mukobwa barimo baraganira bagira gute, nabarebeye mu idirishya, nanga kwirwa mbese mwiyereka. Ashobora kuba yaramujyanye bagiye Njye gusiga. Nahisemo mukuraho, ndamuzana, ndamwana hariho ngiye gutuma. Urumva, nta bintu byinshi bavuganye. Nta bintu byinshi bavuganye? Ntabyo. Kuri telefone uzi bavugana ibiki? None Kereka se ko kuri twariye nijoro, twamara kurya mu ma 2:00, nzi ko umwana agiye kuryama, dore yari amaze no kuzimya televiziyo, yahise ajya hehe? Kuri telefone ntabwo nabijera, sibyo? Ntabwo najera ibintu byabereye kuri telefone, ariko jyewe namusanze bataramarana umwanya, kandi sinigeze nemera yuko amuherekeza ngo bajye ibyo bavugana biherereye. Rero twaba tugize ingorane. Urumva, uramutse ugize umwaku ugasanga yagiye gupfukamira Imana yo mu ijuru agasenga, waba uhuye n'umwaku utigeze ubona. Ngo iki? Waba uhuye n'umwaku utigeze ubona. Utambwira ko nabura umwana wanjye. Mu by'ukuri ntakubeshye, uramutse tugize umwaku tugasanga yagiye gusenga, hakagira uriya mukobwa akamuyobora inzira yo kujya gusenga, bakajya gusenga, twaba duhuye n'akaga katabaho, twaba duhuye n'umwaku utigeze ubaho. Reka nkubwire, waba uruta uw'inkoko y'umweru. Ngo iki? Ya ba, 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 ba. Ntibibaho. None se ubwo akwereka hari n'ibyo nanjye ntazi, hari n'ibyo warambwiye ngo hari ibyo ngufite mu muryango byinshi ngewe ntanazi. Ese wamvunguriyeho basi na duke ukambwira? Ntabwo ari ibyawe kubimenya reka. Okay, none turabigenza gute rero? None se intsinzi ntayo mwaba ufite? Dushakishe Nibura Frank. Frank ndamushaka he koko? Ndamushaka he ko telefone? Tumushakishe, kandi niusanga yagiye no mu rusengero mukureyo. Ye. Reka rero nkwereke, reka nshyiremo inkweto tujyane nawe, aba ari wowe ubigenza gute, aba ari wowe ujya winjira mu rusengero. Njye ntabwo nakwinjira mu rusengero, ntabwo bibaho. None se njye niminjira noneho Wowe biragenda? Turagenda tugere ku rusengero, nitwagera tugasanga ko ari mu rusengero, turagerayo, urumva, uhite genda hagarara ku irembo ry'urusengero. Sinakwinjiramo, ntabwo twemerewe kujya mu rusengero twebwe. Ntabwo nakwikuraho akaga kangana kuriya nanjye mbizi, urumva? Ndakora iki koko? Ndakora iki? Muhamagare, niwumva utamubona dufate inzira yo kujya guhiga ahantu yaba aherereye. Iyo nimero ntabwo iriho. Ngo iki? Iyo nimero ntabwo iriho. Telefone yanjye iri amagana y'igihe na Numbaze, mbabarira pe. Okay, tugende rero, cyangwa uce hano nanjye nce hano. Oya, reka tugende. Reka nkubwire, niba utatanze inama kuri uriya mwana ngo umubwire ko gusenga bitemewe muri uyu muryango, akaba agiye kutuzana akaga kangana kuriya, ibyo twizeye biraba ari amafuti. Ingaruka y'ikibi mama kuki nisanze. Aya rwose ni amashaza. Ujya uvuga ngo amashaza kurya mu nda, ngo ugira diyare mu buzima, uzabaho gute utarya amashaza kuko papa Anita? Ese ubu ngubu abantu bose batarya amashaza ntabwo bari ku isi? Ariko wige ni uko uyarya wowe, ibintu byose ubyishyiramo utaranarya. Ngewe ubizi ko nyanya ategura neza yumutse. Ngewe Harimo nyariye udusereri, ubwoya udukaroti. Burashinga bukamera gutya, ukamera nk'inshinge, ukamera gutya. Nibyo wishyizemo nawe. Sinzi impamvu. Ahubwo se ubundi watetse ibishyimbo? Benita, garuka hano. Ugiye? Ese ugiye mu koko mbona wowe isakubaza ugiye ukadushinga Ngiye nijoro? gushaka amakuru mwanya. Ubwo iki? Ngiye gushaka ukuri mudashaka kumbwira. Ugiye kugushakira he? Aho Beni, bite byawe ubundi? Bite? Ninde wagusajije bigeze aho ngaho? Ako se kuki mwigira nkaho munkunze cyane? Yego komanda Beni, Hari hari umuntu umuntu- iryo jambo ngo twigira nkaho tugukunze? Ubu Murakunda. Turakureze, turakuzamuye, tukugize inkumi, none ubu nibwo ubonye Murandeze, tutagukunda. Muranzamuye, murangije mushatse kunkingira umuntu wanyica. Ubu koko ubu mba nkiriho ko twagize Imana Frank akaba intwara akabitubwira, twari kumenya ibyo ari byo. Ariko se ubundi yigeze abereka imirambo y'abo bantu yishe? Karuko mupfa guhubuka gutya gusa mwumva ibigambo. Papa, ubanza kubera kuba mu kinyoma cyane warageze aho ukajya utekereza ko n'ikinyoma ari ukuri. Ni ukuri niko nsigaye Kuki se mbibona. wumva ko ibyo uvuga ari byo by'ukuri kuruta ibyo Wese ngiye kuki kukubwira? wumva ko ibyo uvuga ari byo by'ukuri? Nyirabyo niba twibwiriye ikibazo afite ni intwari ahubwo uriya musore. Ibaze nk'ubu ngubu ubuzima bwanjye hano buba cyahoze. Muri abagome, muri ababyeyi be, muri abagome. Ngewe ibyanyu byose ubu ngubu ntimushaka kumbwira amakuru y'ababyeyi banjye, ntimushaka kumbwira impamvu mwashatse kunyica. Ese kuki utatekereza yuko ashobora kubivuga gutyo kugira ngo abikure? Atwikureho iki? Nyine agira ngo yarabanze rimwe mukagira ngo aracyabakunda, yishakira undi mukobwa. Frank aradukunda. Arewe. Arerere. Mbese Ni wari okay. waragiye utura mu mutima we. Si byoroshye si, ariko twikuraho ngani mwemererana idashakana na Frank, murabyemera? Ahubwo uvuga ko ushobora kuba ari imitwe wowe na Frank mwahimbye kugira ngo uze uduteshe umutwe, utubwire ngo reka itagenda abane na Frank kubera ko wowe udashaka kubana nawe. Ariko rero na Frank yanabikora, kuko ntabwo ari wowe ufite amabuno wenyine, ntabwo ari wowe muremure wenyine, ntabwo ari wowe ufite ibisuko wenyine, ntabwo ari wowe uzi guseka neza wenyine, ntabwo ari wowe ufite amatwi meza wenyine. Abakobwa beza barari muri kino gihugu, nawe urimo, ku buryo Frank ashobora kubona undi muntu agahimba amayeri y'ukuntu ibyo bintu byose yabibabwira mukava mu nzira, wajya ufunguka mu mutwe wowe. Nawe uramushyigikiye? Ariko reba ukuntu uba ubimbwira se Beni, ahubwo niwe wambwira uhagaze hejuru. Ibaze. Ngo ese nawe uramushyigikiye? Urabwira nyoko gutyo? Mama washatse kunyica nako, sorry, ntabwo uri na mama wanjye kuko ntiwigeze umbyara. Sha, reka nkubwize ukuri rero, burya ngo ubugiraneza bw'inkware bwamukunze ijosi. Ubugiraneza- Burya ngo umunyarwanda umuvura ijisho yarangiza akarigukanurira. Mbese urarebye, tukugize inkumi, tukugize uwo uri w'uyu munsi. Nanjye Tukwigishije niyo amashuri mpamvu yose nababwiye ngo ashoboka abaho, muze ubaye n'ababyeyi umukobwa banjye mwiza nigendere. w'igitonore imvugiramo. Mbese urarebye usanga ntacyo turi cy'imbere yawe, ku buryo waduhagarara hejuru ukatubwira uko wishakiye. Ntabwo navuze ko ntacyo Nibyo muri mbese imbere yanjye. bitubereye. Muri make aka kanya nibyo bitubereye, yego. Buriya rero Ya. Cyakoze Ariko se reka mukobwa, mbabwira ikindi nyamara, kintu mutari reka muzi. nkwereke, uri umukobwa kandi uzabyara uri i Rwanda, wowe uzabyara, dore ndi hano. Ariko ishyira mu mwanya wacu, uwicaye hano, Uzi ko umukobwa mwembi waguhagaze kubera hejuru. ukuntu mwabanye cyane, ibinyoma murasa, imitima n'imwe, habe no kungirira impuhwe. Ese nta nubwo mwicuza Ariko se- n'imbaraga zanyu mwataye mundera? Impuhwe ubaye iki? Ubu murashaka kumva? Wicwa n'iki se? Ese ubundi ntabwo uzapfa, uzatura nk'umusozi? Ayiwe, n'imisozi Nzapfa ariko ntizagera atari mwebwe Okay. munyishe. Benita, subira mu cyumba cyawe ubanze utuze gato. Ntaho nsubira, kuko ngomba gushaka ukuri mutanze kumbwira, mwanze kumbwira ukuri, mwanze kukumbwira neza Mbese neza. ubona nutajya kwa Frank ntabwo uzapfa. Mbese muri make ntuzapfasha. Ngewe noneho. Okay. Mami, ngeyo. Tuvuge ko noneho kwa Frank utakigiyeyo, uzatura nk'umusozi. Ujye ko nguwo ushaka narangiza guha urukingo rwo kudapfa. Yego. Mama nawe papa, murabizi ndabubaha, muri ababyeyi banjye, mwarandeze, mwanyishyuriye ishuri, nta kintu nabashinja. Ariko basi niba mama warigeze unkunda ko na gato, basi ukamfata nk'umukobwa wibyariye, nawe papa, ubu koko nta nubwo mubona ko nkeneye kumenya ukuri? Ariko si ukuri ko ushaka kumenya? Ukuri kw'ababyeyi bambyaye, basi mbamenye, menye niba ari n'abavandimwe mfite, niba hari n'umuntu basi nabona wo muri famille yanjye. Umuvandimwe uramufite. Umuvandimwe ndamufite, ariko nshaka umuvandimwe wo mu maraso yanjye, basi menye niba mfite n'undi mama. Ntabwo nta muntu wabasimbura n'ubundi mu buzima bwanjye, ariko basi nkeneye kumenya niba mfite n'ababyeyi. Okay Benita, nkuko nakomeje kubigusabana kare hose ni iki, sibyo? Aka kanya wambariye urugendo, urashaka kugenda, ntituzarugiye. Ariko none ikarume, ugende usubire mu cyumba cyawe, utuze gatoya, ufate n'ikirahure cy'amazi unywe, none nurangiza uze twicara aha ngaha tuganire neza dushyize umutima hamwe. Turabigusabye Kuba kabisa. nta gahunda mufite yo kumbwiza ukuri? Oya, turimo kubwira ko turi buganire. Basi dukorera ibyo ngibyo tugusabye, ibindi ubu noneho tuvebe nyuma uvuga uti aha. Kuva rero mudashaka kumbwiza ukuri, mureke njye kwishakira. Ariko si Benita. Hello. Yewe, turi aho, turashima Imana. Mwebwe se? Sha, nzongera kugaruka aho ngaho mu cyaro rwose, nje kubasuhuza mwese. Yego, na Frank arabakumbuye, arimo arambwira ko azaza. Ni uko hari utubazo tumwe na tumwe twabanje kubanza gukemura tukiza, tukiva Mozambique, ariko rwose tuzaza tubasure, tuzaza tunarare. Nkumbuye ya myumbati yawe, nkumbuye ibihaza, nkumbuye ibishyimbo by'imibaga. Harya ni imibaga, ni umubaga. Oui. Ndabona ari umwana uje kunsura, reka nzongere nkuvugishe ejo. Ndaza kuza kukuvugisha, urakoze. Ndababwira ntacyo, ndaza kongera kukuvugisha. Bite se? Beni, mu rugo mumeze mute? Kuvuze ngo muraho. Anita sariye ko mutazanye. Anita. Hari ibyo njye nje kubaza. Njyewe? Nta kibazo. Isanzure nguteze amatwi. Nashaka kubabaza niba mwaba muzi nyine amakuru y'ababyeyi banjye cyangwa muzi ababyeyi banjye. Ababyeyi bawe se Beni wasize mu rugo? Si mama Benita na papa Benita? Bariya ntabwo ari ababyeyi banjye. Nyine ndi kuvuga abambyaye. Beni, ibyo bikuye. Gusa urambwira ko bariya ari ababyeyi banjye. Wowe mbwira niba uzi amakuru y'ababyeyi banjye, umbwire njye kubashaka. Yego mana yanjye. Wowe nabonye nawe ubuze ibintu byinshi. Ye? Njye nzi ko bariya ari ababyeyi bawe, ari wowe mukuru, hagakurikizaho Anita. Kandi urumva mufite n'amazina yenda kumera kimwe, Benita, Anita byose ni kimwe. Akose urambwira ababyeyi banjye, ababyeyi bawe wowe bakuroha. Bakuroha gute? Bakuroha nyine ngo upfe. Ntabwo bakuroha. Bashatse kukuroha se? Ko muna bagufashe neza? Mwana wa, uyu ninde wakwinjijemo ibyo bigambo byose? Byagenze gute se? Nta muntu wanyinjijemo. None ushatse kumbwira ko turabizi neza ko umuhungu wawe umuntu wese baryamanye apfa. Si tubizi? Twese ntitubizi? Nawe si ubizi? Oya ntabwo mbizi, ibyo ni amagambo. Ibyo ni amagambo. Nawe utangiye kubeshya? Ako mwese nimuvugisha uko. Ntabyo uzi? Kandi umuhungu wari wowe wabitubwiye. Yari yacanganye ikigo. Ntabwo ucanganye ikigo. Hari ukuntu ajya agira gutya. Ahubwo avugisha ukuri mwe mudashoboye kutubwira. Munyibwire rero ababyeyi banjye. Kuko ntabwo numva ko ababyeyi banjye bamfata bakajya bambwira ngo ninkundane na Frank ku gahato, bazi ko nshobora gupfa. Ntabwo ibyo bintu bishoboka. Ahubwo wowe mbwira, wewe ubazi kuva kera, mbwira niba wenda hari ahantu ugeze kumva bashimusa umwana cyangwa ababyeyi bari kurangisha umwana, kuko abo bashobora kuba ari bo babyeyi banjye. Beni, rwose reka nkubwire, njyewe ibyo bintu uri kumbwira nibwo mbyumvise mu matwi yanjye pe. None se ntabwo wari uzi ko iwacu bamatiriza? Ntabwo nari mbizi ko baguhatiriza. Rero bamatirije gukundana n'umuhungu wawe. Kandi urabizi ko umuntu wese ukunda uryamanye n'umuhungu wese apfa. Oya. Hoya. Ibyo tunabyihoreye kuko namaze kubimenya. Mbwira, koko ntabwo uzi ababyeyi banjye? Beni, urimo urambaza ibibazo byinshi ngumva birandenze. Nyine ntabwo ngende kukubaza ibibazo byanzanye. Nibwira niba uzi ababyeyi banjye cyangwa hari ikintu wamfasha kugira ngo umenye aho abantu ababyeyi bambyaye, kuko njye bariya ntabwo ari ababyeyi banjye pe. Oya, namaze kubimenya. Ntabwo ababyeyi bawe bakuroha. Buriya reka nkubwire ntuza, reka nkubwire buriya Frank yigeze gushaka ko ku mugore, sibyo? Amushaka turi iriya Mozambique. Umudamu we yarwaraga sima. Kumushaka nta nubwo yari mbese umufiyanse we, nta nubwo yari yamushatse. Ni umwe se? Ni umwe? Ubwo ntawe kandi wapfuye? Reka reka. Urabeshya. Hapfu amaze kuryamana n'abakobwa babiri bombi bose bapfa. None ninjye wari uwa gatatu. Mwashaka kungira uwa gatatu aba ari njye upfa. Nako wowe ntabyo uzi. Nyibwirira. Kutari kunsubiza ikibazo nyine nakubajije. Ndi kukubwira ukuntu bimeze, urumva, kubera ukuntu yari arwaye nyine asima. Urumva nyine abantu b'abasore ntawamenya nyine, mu gitondo yabyutse asanga nyine ngo yapfuye. Uwa Yasinziriye. kabiri. Nta wa kabiri, ibyo ni ukubeshya. Twavuye iriya None umuhungu twavuye wawe iriya ikibazo mu mutwe Zambia. arabeshya. Kubera hari ukuntu ibyo bintu nyine byamubayeho gutyo, amera nk'aho ataye umutwe, ahita nyine agira ikibazo. Hari igihe ajya avuga ibintu byinshi cyane. Ubu murumva muzabihisha. Turabizi reka ko imiryango yanyu iriho karande, kandi ko umwana w'iwacu ari we ugomba kuyibakuraho. N'ibyo turabizi. Si n'ibyo byari binzanye hano. Niba ndabona udashaka kumpa amakuru y'ababyeyi banjye, niba udashaka rero kumfasha, byihorere pe. Ariko reka mbabwire, igihe kuri kwanyu kose kuzajya hanze, ibyo mwahishe byose, ari wowe n'ababyeyi banjye mwembi. Beni. Iki? Nyine umva ukuntu bimeze. Muramuke. Ni ukukubeshya, ntabwo ari byo. Ariko ni hahandi Kambanda niwe ugomba gusobanura byose. None ko waheze hanze ngo ntiwinjire, ntunagende, amaherezo araba yaye koko? Eh? Ubu koko umwana wanjye agiye gupfa? Oya, si uvuga, ntuhite ufata conclusion yo gupfa, kuko ibaze muhamagaye inshuro 22, nta n'imwe ari kwitabamo. Noneho naho byageze telefone numva nta n'iriho. Sinzi hano umwana wanjye ari pe. Mwana we, wandindiye umwana koko? Gusa koko atari he ku mwana? Yaba yanitabaga phone nibura. Sinzi kabisa, sinzi. Ariko maze iminsi mfite ibicuro n'inzozi mbi, ntabwo biri ku busa, ntabwo biri ku busa. Byanze bikunze umwana wanjye ashobora kuba hari ikibazo yahuye nacyo. Mbese ni ukuri, noneho njyewe ndumva umugongo wacitse. Oya. Numva ntamva mu by'ukuri niyanze. Anita araramuka apfuye, nanjye munyibagire. Oya chérie, ihangane, ihangane, humura, humura. Papa Beni, ni ukuri ko Imana, umutima wanjye uraremerewe, umutwe wanjye ndumva utandiho, noneho ndumva mbese nanjye niyanze muri make. Simbizi, uyu mwana wanjye apfuye kuko byagenda bite, Mana we? Nibyo uriya muryango wari washatse, nibyo wari washatse, wagambiriye kuva kera kose. Ubu ndabizi Frank yamujyanye, aramushuka, agira gute, byibuze nzapfe no kubona n'umurambo we. Ese turakora iki koko? Mbwira, Kuko si ngira. Ihangane, ihangane, bikomeze gukira, ihangane, ni ukuri kose. None se urabona byagenda Nagerageje bite? kwifata, nagerageje kwikomeza, ariko neza neza byanze pe. Intege nke zanjye byanze rwose. Ariko se ajya kugira nta n'ikintu mwavuganye? Reka da, ni ukuri. Byibuze yaranareka nkanamubwira n'ikindi ku mutima, nibura akabona kugenda. Byibuze nabizi ibyo mubwira, ubona nkanamubwira ko mukunda. Byibuze se wigeze umubwira ko umukunda? Sha, ibyo nabimubwiye kuva kera. Buri munsi waremwe n'Imana nabimubwiraga. Nabwiraga Anita: "Mukobwa wanjye, ndagukunda, n'Imana irabizi, nkwifuriza ibyiza buri munsi waremwe n'Imana." Mbese ni ukuvuga ngo nta munsi warengaga ntamubwiye ko mukunda. None umwana wanjye ngiye kumubura, ntabwo mbizi, uzi uko nifata noneho mba Ariko se nacitse intege. Twagiye muri polisi? Tupfa kujyayo se? Twese ikibazo, dushobora kujya muri polisi, biriya bintu byose bigahita bijya Bigahita ahagaragara. bimenyekana. Kumva. Bikamenyekana, ugasanga bahamagaye Nyirampeta, bahamagaye umuhungu we, bakavuga ibintu byose, umva tukaba tugiye ku karubanda rero. Ariko njye nibikomeza gutyo, njye ndajyayo wenda nibishaka bishwanyuke, wenda nanaruhuka bikava mu nzira, kuko ibi bintu njye nawe ya ibintu bigeze aho umwana wanjye mubura gutya ntabwo bishoboka, ntabwo byakunda. Njye ndemera oya. Narakubwiye ngo dusenge urananira. Senga. Urananira, wanga ko tujya mu nzu y'Imana ngo tujye mu bahanuzi baduhanurire batubwire ko ibintu bizashira, waranze. Nagira ngo wenda ibirahure byose bimenagurika utangiye ibintu byo gushaka ibyo gusenga, usenga ibikiza. Umwana wanjye napfa. Ibintu byose twinjiyemo ntabwo twemera gusenga, ujye ubimenya ubizirikane, kumva. Ariko Imana igira imbabazi papa Beni, Imana irababarira. Ubuse bwo ko tugiye kubura umwana bwo turaba twungutse iki? Afazari twakwishora mu nzu y'Imana tukabasitinga tukabivuga, twashaka tukabura urw'amenyo, ariko imyuka mibi ikatuvaho. Yaba wari unabivuze byibuze wanabonye n'umurambo. Ese ubundi bwo ubuse tuzabwira abantu ngo umuntu yarapfuye tutanabereka n'umurambo? Tuzaba turi kuvuga ngo tukabwo polisi ari twebwe izahita itwara. Se tupfe kubivuga rero, tujye muri polisi tubivuge. Babanje baramuhondagura. Yabuze uko mbigenza, noneho na telefone ye ntabwo iriho. Ese muri make numva nenda gusara. Byibuze se Nyampeta we wamuhamagaye? Nyampeta ndamuhamagara ntabwo yitaba, ukuri kw'Imana. Cya kigabo babana se? Ntukimbaze kino mwana, nimero yacyo ngira. Mva tubyihorere, kajya kuryama n'umugabo. Se undi uriya yavuye he? Undi kugiye muri uriya muryango ntari muzi, undi yavuye he? Cyangwa baratubeshya n'umugabo wamwinjiye? Simbizi, ubu umugongo. Oya, ihangane basi, ihangane ngo n'umujyane ntabwo. Uri meze nabi pe nawe. Ko simuka byaramwe uyu mwana, kuko ubu turicaye gutya gusa tumva nta nuza. Mwana sinanjye nabuze amakuru ye, nahize nabuze. Mu gitondo nicaye nkajya kumva nkumva ikintu hano, ubundi mwanya nkumva iki, ubundi mu mwanya nkumva umutima ugiye nko guturika. Ubwo ni nese ntugomba kujya kwa muganga ubwo si urwaye? Kirongeye we. Oya. Ay we. Eh? Ko numva hari ibintu bifata mu cyaha se? Nanjye biramfashe. Byagenze bite? Bifate mu ruba. Wamahembe we, ndagukubita mu izina rya Yesu. Murekure, rekura uyu mubyeyi, rekura abana b'Imana mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Rekura, rekura umwana w'Imana, rekura, rekura. Shakodono ya mashakanda ya mashakanda ya mama, rekura mu izina rya Yesu, rekura, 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 rekura ubu nonaha ni mube bazima mu izina rya Yesu. Ndategeka ngo mube bazima mu izina rya Yesu. Ndategeka aka kanya mube bazima mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu, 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 mu izina rya Yesu. Rekera amahembe, arekera imyuka mibi, rekera mu izina rya Yesu. Ndategetse mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Ariho imbaraga z'Imana, amaraso ya Yesu Kirisito nabazeho mu izina rya Yesu. Ni muri bazima mu izina rya Yesu, wa muzima katika jina la Bwana Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Mama, ni Shokondo ya iki habaye? mashaka Habaye ya iki? ma shokondo ya mashaka. Pastor, Numva nabaye mushyashya, numva nabaye mushyashya, sinzi. Niko urumva wumeze gute? Ameze nk'umuntu ufite imbaraga nyinshi cyane. Haleluya. Ameze nk'umuntu ufite imbaraga. Amafaranga urumva urumva umeze ute? Sinzi icyo kibaye, ariko ubwo mbaye mushyashya. Hano hari abaye. Nanjye ndi kumva mbaye mushyashya ukuntu. Izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, rekura abadayimoni, va muri umwana w'Imana, nabe muzima aka kanya mu izina rya Yesu. Rekura, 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 nabe muzima mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Shakundo ya mashakanda ya mama, mu izina rya Yesu, nabe muzima. Yategetse imbaraga z'Imana zimuseho. Nyiramihaguruka shaka amafaranga. Wakize rwose. Mu izina rya Yesu. Twakize twese. Ibintu byari njye, nanjye ndumva uvuye muri siporo. Cyakora reka mbabwire, ni ukuri kw'Imana numvise ari nk'ibintu byagendaga bimvamo, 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 ugira ngo ni nk'ibintu biri kugenda bikweduka mu mubiri wanjye. Rero nabanje kumva ari nk'inshinge ziri kunjombagura. Nawe se, nawe njya ntabwo kogwaga mwashaka kuruka, numvaga ibintu cyafashe ni umuhogo ko kigiye kuruka, numva ko mise nanasara. Ntabwo nzi ibyo ari byo. Ikibazo Cyakora ndumva ntagiye ukuri tubaye bazima pe. Imana ishimwe, Imana se ubundi byari bigenze. Mana ushimwe. Pastor, mu izina rya Yesu. Shakondaya mashakondaya, ubuzima mu izina rya Yesu. Rekura, rekura, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Nabe muzima, tegeka imbaraga z'Imana, bagutera Imana mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Rekura dayimoni we, muvemo, murekure, rekura, rekura nonaha, rekura mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Rekura, muvemo, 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 muvemo nonaha. Ndategetse, ndategetse mu mbaraga z'Imana, mavuta y'Imana. Ibintu byarangiye. Ndategetse mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, Frank. mu izina rya Yesu. Amarangamutima y'ababyeyi ambuza kugusanga, nyamara njye ndumva narukira mu gituza cyawe.